Mwana wanjye, tega amatwi wumve cyane. Waba ufite imyaka 15 cyangwa se 55, menya ko isi burya ishobora kuba nziza cyangwa ikaba mbi. Hari ibintu by'ingenzi isi yagakwiye kuba yarakubwiye ariko yaguhishe. Hari ibintu by'ingenzi atakubwiye. Burya umugabo wese nta gaciro avukana. Agaciro arakishakira, akagaharanira ndetse akagakorera. Burya mugabo, menya ko agaciro uzakavunikira ndetse uzubahwa bitewe n'ibikorwa byawe ndetse n'imikorere yawe n'ibitekerezo byawe. Burya ikintu kiryana ukwiye kumenya kandi kizakubabaza ni uko utagomba guhatira umuntu kuba yakubaha, yaguha agaciro. Ntabwo ari uko bikorwa. Nta muntu uhatira undi kumwubaha, ahubwo uhatira abandi kukubaha bitewe n'ibikorwa byawe, bakabona ko rwose ukwiye kubahwa kandi ukwiye icyubahiro. Burya inyanja ntabwo isaba abantu ngo bayubahe, nta nubwo isaba abantu ngo bere kuyijyamo, ahubwo inyanja burya twese turayitinya. Uzitegereze neza, inyanja ni nyembaraga ndetse nta yandi mahitamo igusigira. Ntiwakomeza kugenda kuri beach ngo winjire mu nyanja, ndetse umusenyi wayo ni gasopo. Kwinjira mu nyanja uragomba ukabitekerezaho. Kuyinjiramo waba ugiye kwiyahura. Nuko nyine tuyubaha kandi agaciro kayo tukakubaha. Nugera ku nyanja ugakomeza ukayinjiramo n'ibirenge byawe, nta kabuza izaguhatira kuyubaha. Ikintu cya mbere, niba udashaka kwiguhatira kuyubaha, uzashakana ubwato, ndetse ubwo bwato nibwo buzatuma itakumira bunguri. Bityo rero inyanja irubahwa. Nta muntu ihatiye kuyubaha, ahubwo twese tuyubaha kubera ari nyambaraga. Gerageza gushakamo imbaraga zituma bakubaha, baguha agaciro. Uko byagenda kose, ibikorwa byawe, imyanzuro yawe izatuma wubahwa. Rinda ijambo ryawe, ndetse byagenda kose umuntu wiyoroshya mu mikorere bizatuma abandi bakubaha. Garagara nk'umunyembaraga ariko ugaragare nk'umuntu wiyoroshya kandi wumva. Burya buri gihe haba hari ibintu wakwigira ku bandi. Niba utabizi nyine ntabyo uzi, uzaza kubona ko burya ubuzima ari uguhora wiga. Kandi ubuzima ntabwo butangirira mu ishuri gusa, ndetse ku by'umwaku buri gihe cyose turinda dupfa tukiga. Ubuzima kandi nta graduation bugira. Ibizamini byawo ngo bihoraho, ndetse uzahora muri ibyo bizamini usa naho unyura mu bizame bya buri munsi. Kandi ubuzima ubwo buzigera bukorohera. Nk'umugabo urimo gukura, reka ishuri ryawe ribe ubuzima bwawe, ndetse ubuzima bwawe uhore wiga, uhore wiyungura ubumenyi. Iga kwitoza kwiga, ndetse wige guhangana n'ibikomeye. Challenges zose uzahura nazo mu buzima wige kuzinyuramo neza. Ndetse umugabo nyawe anyura mu muriro yemye, ntabwo aca bugufi kubera ibibazo bito byaje mu buzima. Musore wanjye, ikintu cya mbere ukwiye gukora ni ukwitandukanya no kurangarira abakobwa ubona, ndetse ukareka kubiruka inyuma. Wanza wihugireho, wanza wiyigeho, wanza wizamure mu gaciro. Burya umugabo w'agaciro ntabwo yiruka ku bagore, ndetse nta nubwo yiruka mu bakobwa, ahubwo burya abakobwa bamwirukaho. Ndetse abakobwa buri gihe bahora bashaka umugabo ufite agaciro, wa mugabo ufite ibyo wakwigiraho mu buzima. Nutangira kwiyungura ubwenge no mu bitekerezo, ugatangira kugira imikorere mizima, ndetse ugatangira kwizamura agaciro, uzabona abantu bose baza bakwirukaho. Zaba inshuti, zaba umuryango, bose uzabona bakwirukaho. Ndetse abantu bazabona ko uri umugabo w'agaciro kandi ko utatakaje igihe cyawe wagikoresheje neza. Ariko dore ukuri kuryana, muhungu wanjye. Menya ko uko uzagenda utangira kwiga kwiyungura ndetse no kwiteza imbere, abantu bazaguseka. Intego zawe bazaziseka, ndetse bazagerageza kuguca intege. ariko uzabihorere
uzaba uzi icyo ushaka ndetse n'aho wifuza kugera. Kandi burya abantu banga itandukaniro. Burya abantu bazira bakanga urunuka ikintu gitandukanye n'icyo basanzwe bazi. Nugerageza kwiteza imbere, ibyo uzaba ubyiteze. Abantu bose burya bagukikije bashaka kuba umunebwe nkabo, ugatekereza nkabo, ugakora nkabo. Kandi burya ntabwo ushobora kugaragaza itandukaniro ukora nkabo. Gerageza ube umuntu udasanzwe. Umuntu udasanzwe mu mitekerereze, mu mikorere ndetse no mu bikorwa byawe, ugaragare nk'umuntu udasanzwe. Burya abantu benshi bakora ibintu batazi ibyo bakora, bakabikora bari unconsciously. Ariko muhungu wanjye, menya ko inshuti burya nyinshi zituma udatera imbere, ukwiye kuzisiga. Uzasanga ubucuti bwinshi bwubakirwa ku bintu bitaramba, ndetse bya byishimo by'akanya gato, bya byishimo mwahuriyemo ako kanya. Ariko burya abo ngabo ntukwiye kubaha umwanya mu buzima. Niba inshuti zawe mukinana ama video games, cyangwa se inshuti zawe mugasangira amayoga n'amatabi, cyangwa se mukorana ibindi bibi nk'ibyo ngibyo bisa n'ibyo ngibyo, rekeraho. Ubwo bucuti nk'ubwo ntabwo buramba, kandi nta n'icyo buzakugezaho, ahubwo buzagusenya. Buzatuma uba umugabo wa ntawe, bizatuma utaba umugabo wifuza kuba we. Ushobora kumva ibindi kukubwira, kubigerageza ari ukwitangamo igitambo. Ariko burya ubuzima, kugira icyo ugeraho mu buzima bisaba gushyaririrwa. Ndetse burya nta kintu cy'agaciro kizapfa kwizana mu buzima, bizasaba kugikora kandi ukakivunikira. Hanyuma ibyishimo ukazabijyamo nyuma waramaze kugera aho wifuzaga kugera. Niba utifuza gutanga ibitambo, ukabyitangira intego zawe ndetse n'intumbero yawe, rekeraho. Ubuzima ahubwo bwo buzagutangaho igitambo, ndetse inzozi zawe wifuza kuzabamo uzasanga zaratwawe n'ibyishimo by'akanya gato. Burya umugabo, zirikana ko ubuzima bwawe bushobora kwangizwa n'umunota umwe w'ibyishimo. Bya byishimo washatse kwikururira bikangiza ubuzima bwawe bw'imyaka, kandi ari iminota 2 cyangwa 3 washatsemo ibyishimo. Nureba nawe uzicuza, kandi uzicuza by'igihe kirekire. Menya guhitamo inshuti, menya guhitamo inshuti zo kumva, menya guhitamo inshuti zigufasha mu ntego zawe no kugera ku nzozi zawe, ndetse muhuje indangagaciro. Reka za nshuti zawe zigukoze inyuma, zituma udatera imbere. Jyana n'inshuti nziza, za zindi muhanyije intego, mugifite icyerekezo, kandi ubona zifite future nziza, ziyiharanira nkawe. Ujyana n'abantu babi, ushobora gukomeza kubakunda, ariko burya wituma bagira influence ku buzima bwawe cyangwa se ku ntego zawe. Jya bumva batega amatwi, ariko ibitekerezo byabo ntukabigendereho. Ni ibitekerezo bipfuye. Za nshuti mwasangiraga emoji, za nshuti mwasangiraga ibibi byose mwakoraga, uburaya, ubusinzi ndetse n'ubusambanyi, ibyo byose bireke, zisige, ubivemo, uharanire intego zawe, urebe intumbero yawe. Burya ibigukikije, abantu mubana nabo, burya bagira uruhare runini mu mikorere yawe. Ndetse burya aho kugira ugendane n'abantu batatuma ugera ku nzozi zawe, babandi bagusubiza inyuma, ahubwo wahitamo kuba wenyine. Iyo uri wenyine bituma wiyumva, ukisobanukirwa, ndetse ukamenya icyo ushaka mu buzima bwawe. Kandi buri tangiriro ryose ni inyigisho ya nyayo, kandi buri kintu cyose kibaho kigira itangiriro. Ushobora gutangira uri wenyine, ariko ubuzima bukazagutuma uzana n'abandi, cyangwa se ukabakurura mu buzima bwawe. Ugomba kumenya gukora. Burya ibintu byose birakorwa, kandi icyo uzabona cyose ni uko giharaniwe. Rekeraho gutinda mu bitekerezo, ahubwo ukore. Garagaza ibikorwa kurusha amagambo. Izo mbuga nkoranyambaga zose zisiga inyuma, wizikoresha nk'ikintu cya mbere mu buzima bwawe, ahubwo zikoreshe nk'izituma ugera ku nzozi zawe. Wigaragaza imigambi yawe ushaka
kugeraho cyane cyane ijyanye n'ubukungu, ahubwo wowe ukora gusa wicecekere. Iga ibijyanye n'ubukungu, uburyo wakorera amafaranga, ndetse ushake n'inshuti nziza ziguha amakuru ya nyayo. Shaka ibitabo usome, ushake inforomasiyo, amakuru yakuteza imbere, urekera kureba y'amavideo bambaye ubusa ndetse na bya bindi byinshi biri ku mbuga nkoranyambaga tubona buri munsi. Burya rero inama nziza muhungu wanjye naguha nuko burya ukwiye kwita ku bintu ushoboye gukontorora, bya bintu ushoboye kugenzura. Wikwita cyane cyangwa se ngo uhe umwanya bya bintu udashoboye kugenzura, kuko bizakwangiza, bizatuma amahoro yawe yatakaza ndetse umutuzo wawe urakaze, aho bwiga kugenzura bya bintu ushoboye, kandi ibyo bintu ushoboye kugenzura wowe mu bitekerezo byawe. Ibuka mugabo, burya nta mugabo ugaragara neza atarabiharaniye, ndetse burya agaciro k'umugabo niwe kwiha, ntabwo burya afosinga abandi kukamuha cyangwa se ngo bahatire kukamuha. Burya Imana yonyine niyo twubaha, ariko burya nawe ushobora kubahwa ubiharaniye. Nawe rero gerageza kurema, shaka ibikorwa bizima bigaragara, bya bikorwa bituma nyine ugaragara nk'ikirango, bya bikorwa bifitiye abandi akamaro, atari ibikorwa bigaragara nk'icyashya kuri wowe. Kora ibikorwa biguha izina. Burya iyo uri mu nzira nziza, usanga abantu benshi bavuga ko wabiciyeho, abandi ngo warabanze, abandi ngo ntukibakeneye mu buzima bwabo cyangwa se bwawe. Ariko ibyo ni ibisanzwe kandi buri wese bimubaho. Uko uzagenda ukura mu bitekerezo ndetse no mu mikorere, ugerageza umugabo kandi mushya ufite intego nzima, abantu bazagenda bakugabanukaho, kandi uzabona inshuti zawe ziba nke, yewe hari n'abo mu muryango bashobora kuzaguta. Niko bigenda. Burya umugabo uri successful, umugabo wa nyawe agira inshuti nke, inshuti nziza z'inkoramutima. Naho abandi baza nyuma mu buzima bwawe nuko bakeneye icyo bagukuraho. Jya umenya abo mwababaranye, haba mu byago, mu byiza, ntukabibagirwe. Burya niko bigenda, inshuti nziza zikunambaho mu bihe byose kandi zikagushigikira. Niba ubona hari ibitagenda neza, by'iminwa bivuge, bihinduke. Burya ukuri nuko kuryana, ariko ni ingenzi. Wigendera ku binyoma, ahubwo vuga ukuri, vuga ukuri, tanga ukuri. Ntugatwikire ikinyoma, burya ikinyoma kirasenya, ntabwo cyubaka. Uzagera ku gasongero aho isi yose izakubona, igakubona nk'umugabo w'agatangaza, nk'umugabo wihaye intego, nk'umugabo ufite intego, nk'umugabo wihaye agaciro. Kandi bose bazatangira kukubona, bakubahe, baguhe icyubahiro. Ba bakobwa wasize bazatangira guhindukira bakurebe, bumve bateretana nawe. Nawe rero aho guhitamo umukobwa mwiza ukwiye, wa wundi w'indangagaciro, wa wundi uzakugeza kuri byinshi, wa wundi uzakungu nakobwa. Burya nemverse cyangwa se n'ikinyuranyo. Iyo urebye nabi, abakobwa baragusenya, bakagusubiza hasi. Ariko iha agaciro, bo bazizana, kandi uzafitamo amahitamo yo kwihitiramo wa wundi wifuza, utiriwe umwiruka inyuma, ahubwo bakazizana. Numara kugera ku ntego zawe, ufiza aho wageze, wifuzaga kugera ko wahageze, nta kibazo, ryoshya, enjoy yourself, rwose ry'ubuzima. Ariko ntiwibagirwe indangagaciro zawe ndetse n'intego zawe. Uko waryose, ariko uzahora uzirikana indangagaciro zawe, kubera ko umunsi wazitakaje, abantu bazatangira kukubona nk'icyashya kuri bo, bazakwanga. Kandi nureba ntawe uzahananuka, wikubite hasi, usandare nk'ikibindi kivuye ku mutwe, kikikubita hasi kigazandara. Burya mu buzima nutera imbere kandi uzaba umuntu wiyoroshya ufasha abandi, kandi iteka ryose uzahora ufite ibintu ukwiye kwigira ku bandi. Ushobora no kubigiraho ibindi byiza. Burya nta muntu uhagarika kwiga, umuntu ahagarika kwiga iyo apfuye.
ntuzigere rwose uhagarika kwiga ndetse no gusobanukirwa ibigukikije. Ariko burya uko byagenda kose mu buzima, muhungu wanjye, ujye uzirikana ko ubuzima nta furumire bugira. Uyu munsi biba ari byiza, ejo bikaba bibi. Icy'ingenzi ni uguhora witeguye. Kwitegurana ubumenyi no kugira indangagaciro no kugira intego. Izi zari inama umugabo yabwiraga umuhungu we, zikaba ari inama z'ingenzi nawe wagenderaho. Burya ubuzima ni ukwiga kandi ni ishuri. Iyo utubiye gato buragutwara bukakugira umwanda, kandi icyubahiro cyawe n'uwe bitewe n'ibikorwa byawe. Bavuga ko umugabo nta cyubahiro namavukana, ahubwo ibikorwa bye nibyo bimuha icyubahiro, bitandukanye n'umugore. Burya umugore icyubahiro cyose arakivukana cyuzuye, hanyuma we akagenda akitera bitewe n'ibikorwa bye nawe. Burya ibikorwa byawe nibyo bigena uwo uri we, kandi bizakugaragaza iteka, kandi bizaguhora biguherekeje. Reka nsoreza, wakora subscribe